kandi yumva atari cyo cyamuhagurukije aho yabaga, ahubwo yumva ibyiringiro bye bishyiriweho iherezo ngo avuze induru. Araboroga, arirukanka ngo ajya kubwira abigishwa ba Yesu ngo umwe Yesu yakundaga w'inshuti ye hamwe na Petero. Arangije ngo arabaganyira ati murabizi imva Yesu irarangaye kandi nsanze atanarimo, nimuze mumpurure wenda twashakishiriza ahandi baba bamushyize tukamubona. Yesu wagupfiriye, Yesu wakuguze igiciro, Yesu wakwitangiye ntabwo azigera kurwaho n'imibereho yawe, ntabwo azigera kurwaho n'ibigeragezo, ntabwo azigera gutera umugongo bitewe n'uko ibihe byahindutse. Umva, reka nkubwire, Yesu wawe nta expiration date afite, ntabwo azigera ye expiringa mu buzima bwawe, oya, ahubwo n'uw'ibihe byose. Baramukije mu izina rya Yesu. Bene data bakundwa, bahaye ikaze kuri uyu mwanya mwiza w'umugisha wo kumva ijambo ry'Imana. Imana ibaha umugisha, mwagize neza, mwahisemo neza kugira ngo muze kumva ijambo ry'Imana kuri YouTube channel. Ndakubwira ko utari busigare nk'uko wari umeze. Hari imbaraga z'ijambo ry'Imana, hari imbaraga zihindura, hari imbaraga zirema, hari imbaraga zongera kubaka ndetse no gukora ibitangaza mu buzima bwawe. Imana iguha umugisha. Nagira ngo ufatanye nanjye gusenga dushimira Imana mbere yuko twumva ijambo ry'Imana. Ihoraho mu izina ryera rya Yesu Kristo ngo haye icyubahiro. Ndagushimira uyu mwanya w'umugisha w'igitangaza, mwami wahisemo ko unyuza ijambo ryawe ry'imbaraga ry'ubuzima mu kanwa kanjye. Ndaguhendahenze mwuka wera ku bwanjye no kubanteza amatwi kugira ngo ibyo ushaka ari byo binyura mu kanwa kanjye bibashe gukora imirimo n'ibitangaza mu mitima ya benshi. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze mwami Yesu, ndakwemereye kugira ngo gushaka kwawe kube hano, ibyo ushaka bari byo bikorwa. Izina ryawe rishyirwe hejuru mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Imana iguha umugisha. Mfite umutwe w'ijambo uyu munsi tugiye kuganiraho uvuga ngo Pasika yanjye, umwami Yesu yarapfuye jyewe mbona ubuzima, hanyuma azutse mbasha gutsindishirizwa cyangwa se gucungurwa. Imana iguha umugisha. Uwo mutwe ntabwo ari muremure cyane. Pasika yanjye, Pasika yawe, kunyurwaho, gucungurwa binyuze mu mibabaro y'umwami Yesu, binyuze mu rugendo rukomeye cyane rwari ruruhije rwo gutandukana na kamere y'ubumuntu nzima n'imibabaro yose y'urugendo rwa, kugira ngo abashe gusohoza gushaka kw'Imana, kugira ngo abashe gucungurira Imana umuntu wari waratandukanijwe nayo. Satani akishima azi ko atugizeho ubutware, azi ko atugizeho ubushobozi, ariko Kristo wera w'Imana, umwana w'intama w'Imana, abasha kwitanga atariho icyaha, atariho umugayo, atarigeze acumura. Yiyambura ubumana yari yambaye, yambara kamero k'umuntu, umubiri w'umunyantege nkeya, yemera kwitwa icyaha atari icyaha ku bwanjye nawe, kugira ngo tubashe kwitwa abakiranutsi, abera b'Imana, ubwoko bwacunguwe, dukurweho rubanza. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo niba hari inkuru nziza zibaho munsi y'ijuru, uyu munsi amatwi yawe arumva inkuru nziza, inkuru yitwa gucungurwa, kandi nta kiguzi utanze. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Ndashaka ngo dufate umwanya mutoya cyane tubashe kugenda tunyure mu rugendo rwa Kristo. Kristo yavutse mu buryo bw'umubiri busanzwe kugira ngo yishushanye natwe, abashe kudukiza. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Abyarwa n'umugore, anyura mu nda y'umugore. Mu by'ukuri umuntu wari Imana, wari umwana w'isumba byose, utarigeze agira inenge, utarigeze abarwaho icyaha, avukira mu mugore. Yesu ashimwe. Haleluya. Kugira ngo umwana w'umuntu wabyawe n'umugore abashe kubona ubugingo, ndetse atari buto bw'akanya gatoya, atari bukeya bugabanije, ahubwo ngo ubugingo bwinshi.
Imana ihimbazwe cyane. Yesu nahabwa icyubahiro. Yemera gusuzugurwa, yemera gutukwa, yitwa umwana w'umubahaje. Ndatekereza ko bitewe n'amateka ye hari n'abamwitaga n'ikinyandaro cyangwa se umuvukano wavutse mu buryo budasobanutse, kubera ko Mariya yari yarasabwe, yari yararambagijwe n'umusore mwiza yakundaga witwaga Yosefu, birangije ngo asaminda kandi itari y'umugabo we, igihe kitaragera ngo ashyingirwe. Yesu nahimbazwe cyane. Ibyo byose byagira ngo Yesu Kristo naza gucungura umwana w'umuntu ntihazagira uzasigara, ahubwo umuntu wese mu mibabaro yose, mu izina yitwa, mu mateka ye, abashe kubona umwanya we muri Kristo. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Birangije Imana ngo yemera guhindura icyaha uwari uwera w'umuziranenge, uwari utunganye, kubera ko yemeye kwambara ibyaha byacu byose, atari umunyabyaha ariko ahinduka icyaha, kugira ngo jewe nawe uyu munsi tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, tubashe kugenda twemye, tubashe kugira uruhare kuri gakondo n'ubwami bw'Imana, tubashe kugira umurage ku masezerano. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo wa 21. Haravuga ngo, kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Utarigeze amenya icyaha, utarigeze agiraho ibyaha biba, ngo Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, kugira ngo twebwe abari bafite icyaha cy'inkomoko gituruka kuri Adamu, tutagomberaga gutegereza kubanza gusinda cyangwa gusambana cyangwa kwiba, ahubwo umwana wese wagombaga kubyarwa n'umugore yavukanaga icyaha. Adamu wa kabiri binyuze mu rupfu, binyuze mu mibabaro, binyuze mu bwitange bukomeye, yemeye kuza kudukuraho uwo mutwaro, kudukuraho ubwo buremere, kudukuraho iyo ngoyi, kudukuraho urwo rubanza twaraciriweho tutashoboraga kwibohora, rwatumaga Satani atwivuga hejuru. Bwana Yesu asifiwe. Birangije ngo anyura mu mugore, ntiyamunyuramo gusa, ahubwo yemera no gufata ibicumuro byanjye, yemera gufata ibya bene wacu, yemera gufata iby'ibyaremwe, umuntu wese waremwe uri munsi y'ijuru, ngo arabyambara. Ari ibyo bakoze bakuze, ari ibyo mu nkomoko ya Adamu, byose abyishyiraho. Aravuga ngo bagomba kuba b'Imana, bagomba kubohorwa, bagomba kugurwa, bagomba gucunguzwa igiciro. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Birangije ngo Imana ifata umwana wayo w'ikinege ikunda, yemera yuko ahinduka ibyaha bisa hose, ahinduka icyaha kandi atari umunyabyaha. Haleluya. Ngo impamvu nta yindi ni ukugira ngo twebwe abari abanyabyaha duhinduka bera b'Imana, kandi tutabishobojwe na kamere yacu, tutabishobojwe n'ibitambo, bidaturutse ku bwinshi bw'ibyo dutunze, bidaturutse ku bwinshi bw'ubukiranutsi bwacu, kubera ko byo ntibyari bushoboke. Ntabwo twari busubire mu nkomoko y'umwana w'umuntu ngo dukureho gukiranirwa kwa Adamu, tubashe kwicungura ubwacu. Abatubanjirije barageragezaga, bagatanga inuma z'intungura, bakabasha gutanga intama zitariho inenge, bagatanga ibimasa, ariko byose ntago byari igisubizo, kuko yatambiriraga icyaha kimwe, yaba kigera ku muryango amaze gutandukana n'umutambyi, akongera agakiranirwa, bya bindi bigahinduka ubusa. Benshi bapfaga ari byo bazize, ariko Kristo wera w'Imana yemera gupfira jewe nawe, kugira ngo uyu munsi tuba bumudendezo. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Nkunda cyane umurongo wa 15 wo muri icyo gice. Yesu ashimwe. Igice cya 5 umurongo wa 15 haravuga ngo, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira. We kubaho ku bwawe,
ahubwo ubeho kubw'uwo Kristo wera, umwana w'Imana isumba byose, wagupfiriye akakugira mu rupfu, hanyuma ngo akanakuzukira. Impamvu nta yindi, ntabwo ari selfishness ya Kristo, ahubwo nuko n'ubundi nyuma yo gupfira umwana w'umuntu, iyo misiyo ya Yesu irangirira aho ngaho, ntadupfire ngo anatuzukire. N'uyu munsi urubanza ruba rukidukurikiranye, ariko kubera ko tutabaho ku bwacu, kubera yuko tudakora ku bwacu, kubera ko tudakizwa ku bwacu, kubera ko atari twe twirangiriza, uko biri kose Kristo ariho n'uyu munsi kugira ngo icyaha na kamere zacyo n'imizi yacyo n'ibirego bya Satani ibitararangiriye ku musaraba uriya munsi, n'ibyo ukoze uyu munsi mu gitondo cyangwa saa sita na nijoro, umutambyi mukuru wo mu buryo bwa Melekisedeki arahari kugira ngo adutsindishirize, ariho kugira ngo akurengere, kubera ntabwo ari wowe uriho, ahubwo ni Kristo muri wowe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Imana nishimwe cyane. Intege nke zawe zose uko zaba zingana, imitekerereze yawe yose uko yaba imeze, kuva warabatuwe na Kristo, kuva warakiriye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe, naho waba utaramwakira, ariko uyu munsi ugasobanukirwa neza agaciro ko kunyurwaho, agaciro ko gucungurwa, ubasha guhabwa kugurwa burundu, ukavanwa ku isoko ry'umubi Satani, ukabasha kuba umudendezo, ntawe ukikwishyuza, nta ngo ikikuziritse, nta tegeko rikikubata, ahubwo ku bwa Kristo wera w'Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ntabwo nzi ko wigeze umenya iyi nkuru nziza. Inkuru nziza yatumye Kristo yikorera umusaraba umuremereye, kandi nta cyaha yakoze, yemera kumanikwa ku giti hagati y'isi n'ijuru, kandi nta gicumuro yigeze acumura. Imana ihimbazwe cyane. Kubera wowe nanjye, ndagira ngo nkubwire ngo uri uw'agaciro kuruta uko ubitekereza. Ikiguzi cyawe cyatumye umwana w'Imana isumba byose, Imana nzima yari iriho kuva ku kuremwa kw'isi, yemera kwirekesha byose, iby'icyubahiro, iby'ubwiza, iby'ubumana, iby'ubutware, kugira ngo wowe ubashe kubona ubugingo kandi buhoraho. Haleluya. Ni inkuru nziza y'igitangaza, ni umunsi udasanzwe kuba ushobora kumvisha ibi bintu amatwi yawe. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Igihe kimwe ngo ari mu gashyamba, buri buke agacirwa urubanza, akabambwa, ngo arasenga, umubiri urangura mubwira utari ko Yesu, ibuka ko ufite na mama wawe, yarakubyaye yarakuruhiye, none uramutaye. Mbese utekereza ko abo bantu bo mu isi baguhemukiye gutya we bazamugirira imbabazi? Akumva mu rundi ruhande yavuga ngo mbivuyemo, ahandi akongera akavuga ngo Mana, ntabwo jyewe ubwanjye nabishobora, ntabwo nabyibashisha Nyagasani, ngo ariko ntabwo ari ku bwanjye, nibibuko nshaka. Niko ijambo ry'Imana ritubwira muri Luka 22 umurongo wa 42. Gahubwo bibuko ushaka data. Haleluya. Imana nayo ngo ntimwumve gusa ngo itere iriyo, ngo ahubwo ngo ikamwongerera imbaraga. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Nagira ngo mvugane n'umuntu uri mutaka uyu munsi, ahari aho wabuze ukunda, ahari aho ngaho wumva nta byiringiro by'ejo ufite, ahari aho na Satani akuri mu matwi akubwira ngo wowe ibicumuro byawe, wowe intege nkeya ugira, ntabwo uzabona ijuru, ntuzabona ubugingo buhoraho, cyangwa kuregesha ikindi. Ashobora kuba ari inzara, ashobora kuba ari ubushomeri butuma wifuza gucirwaho iteka. Nagira ngo nkubwire ngo wikwirebe uko uri mu mubiri w'uyu munsi. Kristo arakubona nk'igitangaza, arakubona nk'umwana w'Imana isumba byose, arakubona nk'uwo yapfiriye akakugura igiciro. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo Imana yaritanze ku bwawe, waguzwe igiciro. Ntabwo ibyo by'akanya gatoya bigomba guhana n'ubuzima bwawe. Ndagira ngo wumve kandi unyumve neza, ntabwo Pasika ari umuhango. Impamvu tubivuga suko tugomba kubisubiramo nk'abantu b'idini basenga, oya, ahubwo Pasika ni ubuzima, ni inkomoko yo kubaho kwanjye, ni inkomoko y'ibyishimo byawe, ni impamvu yawe yo kubaho, ni impamvu yawe yo gutunga Imana nk'umuremyi wawe, kandi Imana ikora ibikomeye. Ni impamvu y'umunezero, kubera ko Kristo mu mibabaro ye yose yaje gupfa, ntiyapfa gusa, ahubwo aranazuka,
ntabwo yazutse ngo arekeraho, ahubwo ngo ariyerekana, ajya no kwa data gutanga declaration, kuvuga ngo do ibyo nahawe nagombaga gukora narabikoze, aba bantu barabohowe burundu. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ntago shaka gutinda gusa, turasoma mu Bagalatiya ibice ni 3, umurongo wa 13 n'uwa 14. Kristo yaducunguriye kugira ngo dukire umuvumo w'amategeko, ahindutse ikivume ku bwacu, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitse ku giti, kugira ngo umugisha wa Abrahamu ugere no ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo, kwizera kubona uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Imana ihimbazwe cyane. Ntabwo Yesu yaryamye ngo bucyapfe, oya, ahubwo ngo yemeye urupfu rubi cyane, runyuze mu mibabaro, runyuze mu biboko bikabije, runyuze mu gasuzuguro, runyuze mu bintu bikomeye, birangije ngo ntiyatinya no kumanikwa ku giti ku musaraba, ngo kuko byari byanditswe mu mategeko ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti. Impamvu ni iyihe? Yagira ngo jewe nawe tuvumurwe uyu munsi, tuba abanyamugisha iburyo, tuba abanyamugisha ibumoso, tuba abanyamugisha imbere aho tujya, tuba abanyamugisha naho dukomoka, he kugira ibiturega, ahubwo ngo tubone umugabane ku mugisha wa Abrahamu. Wa wundi Imana yabwiye ngo uzakuvuma nzamuvuma, uzaguhesha umugisha nawe nzawumuha, ngo kandi nzakugira umugisha. Yesu nahimbazwe cyane, ngo n'abazagukomokaho nabo bazaba umugisha. Yesu ahabwe icyubahiro. Haleluya, Imana ihimbazwe cyane. Uwo mugisha twawuheshejwe na Kristo, ubu turimo neza. Ntabwo bigusaba kubanza kwibatiza, ntabwo bigusaba kubanza gutira umwambaro w'Abayuda, ahubwo wamaze kwinjira neza binyuze mu muyoboro muzima, mu irembo rizima ari ryo Kristo, binyuze mu rupfu rwe, binyuze mu gitambo kiruta ibindi, binyuze mu mwana w'Imana isumba byose w'intama wera. Kuko intama za mbere barazibagaga, amaraso yabo agatuma banyurwaho iby'iryo joro, ngo marayika murimbuzi ntago yabarimbuye, kubera ko yasanze hari abashyize amaraso ku nkomanizo z'imiryango yabo. Abatari bayafite ibyabo nyine nawe urabyumva. Ariko umwana w'intama wera wisumba byose, utarigeze ataka cyangwa ngo aboroge cyangwa ngo yivuguruze mu gihe cyo gucungurwa kwanyu, yemera kumena amaraso yatariho inenge, kugira ngo duhore twambaye ubudahangarwa, duhawe gucungurwa, duhawe gutsindishirizwa uko ibinyejana biha ibindi, kandi ntibigarukira aho ngaho, ngo ahubwo tuzanamusange twimane nawe byiteka. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo uwakwisi ikivumu ukabitindaho ntabwo ari we, yarakiri mu mateka yawe mu kahise kawe, ntabwo azi wowe w'uyu munsi. Uri umwana w'Imana isumba byose, uri uwa Kristo, kandi ntabwo uri nuwe gusa, ahubwo uvukana nawe. Haleluya. Uri umuraganwa nawe amasezerano mu bwami bw'Imana. Ashobora kugira umuntu wibeshya ngo arakuvuma, uzamubwira azaza arebe mu mwaka ukurikiyeho. Yesu nahimbazwe cyane. Ntabwo uvumika, uri ishyanga ryera kubw'amaraso y'umwana w'intama w'Imana yamenetse igorogota ku musaraba, kubwo kumanikwa kw'Imana yamanitswe ku musaraba, igakuraho itegeko ryavugaga ngo runaka yaravumwe, ikemera kuba ariyo kivume ku bwawe, ngo kugira ngo iryo tegeko naryo rihindurwe, kugira ngo iryo bwiriza rikurweho. Imana ihimbazwe cyane, ngo kugira ngo ube umwana w'Imana, kandi atari byo gusa, ahubwo ugire n'umurage mu rubyaro rwa Abrahamu. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Ntago byari bimworoheye. Yesu yatandukanye n'umubyeyi we, arangije ngo abwira umwigisha we we yakundaga ati nguwo nyoko mugumane, ngo abwira na nyina ati mama rwose nguyu mwana mwibanire, ngewe ibyanjye birarangiye. Icyo ni ikikwereka intege z'umuntu nkeya, ni ikikwereka agahinda yari afite n'ukuntu yari ashegeshwe mu mutima.
Abaheburayo batubwira neza ngo uwababajwe atyo ngo abasha natwe kudukiza kubera yuko yamaze gusogongera imibabaro yose ayizi. Imana ihimbazwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo urupfu rwa Yesu rugukiza no mu rupfu. Urupfu rwa Yesu rubasha no kuduha ibyiringiro, rukabasha kuduha ihumure no mu gihe twapfushije abacu tuzi ko tutazongera kubabona hano muri iyi si, ahubwo hari aho tuzabasanga. Kubera ko Kristo wasize nyina, agasiga inshuti, agasiga abavandimwe, we wenyine niwe ufite ubutware bwo kubasha gukiza n'abari muri iyo mibabaro, kubera ko yayisogongeye, nta wundi uyimunywereyeho abasha no kuyigukiza uyu munsi. Ntabwo nzi ikigushavuje. Ahari aho uvuye gusinya divorce kandi warasezeranye n'umugabo ukunda cyangwa n'umugore wawe ukunda, ukaba wumva nta byiringiro ugifite. Nagira ngo nkubwire ngo ibyo ni ibinyoma bya Satani. Ibyiringiro bizima birahari. Hari Kristo inshuti y'ukuri, uwagupfiriye, uwanyuze mu mibabaro myinshi, uwari udafite ibyiringiro igihe kimwe, ariko agatakira data akamubwira ngo ntibibe uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka, yarangiza agasubizwamo imbaraga. Iryo sezerano rirahari ku buzima bwawe. Kristo arakumva kuruta mushiki wawe, Kristo arakumva kuruta mama wawe, Kristo akwitayeho kuruta umutware, Kristo akwitayeho kurusha umufasha. Kristo ari kumwe nawe no mu ishavu ryawe, naho ubabariye cyane, naho wumva wacitse intege, muhamagara arakwitaba kandi arahari kugira ngo akugirire neza. Haleluya. Pasika yanjye, umucunguzi wacu yemeye kwinjira mu rupfu kugira ngo arunyage uruburi rwarwo, narangiza duhe kubaho. Bamwe muri twebwe tuba tutakibukwa, tuba twarashyiriweho iherezo, ariko kubera ko Kristo w'i Nazareti, umwana w'Imana isumba byose, haleluya, yadupfiriye akatuzukira, twahawe ubuzima buhoraho. Yewe naho iyi mibiri irwara ishobora kuremba, dufite n'ibyiringiro. Hari icyo tubasha kuvuga kandi kikumvikana mu bwami bw'Imana. Naho imirimo yacu hano ku isi yabirangiye, twasinzira ntabwo twapfa, kuko urupfu nta bushobozi rukidufiteho. Haleluya. Yesu nahabwa icyubahiro kubw'umusaraba we. Yesu nashimwe cyane kubw'urupfu rwe. Yatumye mpabwa kubaho. Umuzuko we watumye ncungurwa, utuma nirata. Igihe bari bamushyize mu mva bagatwikiraho, ibyiringiro byari bishize, kuko utanga ibyiringiro yari yamaze kugera ahacecekerwa. Igihe bari barangije gushyiraho abasirikare ngo bayirinde atarazuka, intumwa za Yesu zari zitakibukwa. Uyu munsi nta butumwa bwiza tuba twumva, ntabwo inkuru y'agakiza iba yaratugezeho, ariko yarazutse. Amaze kuzuka igitondo kimwe, ibyiringiro birazuka, umunezero urazuka, mishoni zirahaguruka, icyubahiro cy'Imana kiramanuka, imbabazi z'Uwiteka ziratangwa. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Imyaka yose Satani yamaze ategura, yandika, ashyiraho amategeko, ateraho kasha, avuga ngo ndabegukanye, ndabivuganye, mbatandukanije n'Imana, nzabivuga hejuru, nzabarimbura. Byonyine igitondo kimwe ku bwa Kristo wera w'Imana twabashije gutsindishirizwa. Nkunda ukuntu Yesaya abivuga neza. Dusome ijambo ry'Imana. Yesaya 53:5 haravuga ngo nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibyo jyewe narimbikiwe n'ubukana bwabyo, ibyo Satani yari yarakoze ikirundo, agashyiraho n'amategeko amurengera. Igitondo kimwe cy'umuzuko wa Kristo, umwuka w'Imana yo karama aramuzura. Ntabwo yacumiswe gusa ngo birekere aho ngaho, ntabwo yamanitswe ku musaraba gusa ngo avuge ngo eri ramasabakta, bivuze ngo Mana yanjye ni iki kikundekesheje. Umwana yaretswe na se kandi atariho inenge, atariho urubanza, kubw'impamvu imwe gusa, kubw'ibicumuro bya
Imana ihabwe icyubahiro. Imana ntabwo yangaga umwana wayo, ariko Imana yanga icyaha. Yarebaga Yesu ikabona ntifite aho irora, irangije ngo imutere umugongo, ariko ntabwo ari burundu. Kristo wera yarazutse ku bwanjye. Haleluya. Mfite impamvu y'umunezero, mfite igitsikamutima yuko wanzukiye, yarampfiriye, yarambabarijwe, atazigumira mu ijuru ngo ngume kuri iyi si. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Igitondo kimwe nzamurebesha amaso yanjye atarayundi. Haleluya. Nzamubwira ngo warakoze Yesu kuncungura, nawe hari ibyo azi tuzibukiranyaho, umutima wanjye urushaho kuzura umunezero. Kandi na n'uyu munsi kuba afite ibyo byiringiro ntabwo bakorwa n'isoni. Imana ihimbazwe cyane. Kristo yacumitiwe ibicumuro byawe, ibyaha byawe nibyo yikoreye. Bisa naho Imana yamuretse kubwo gukiranirwa kwe, ariko ntabwo ari ko kuri. Nukwanjye kwari kumuriho. Yarandengeye, yarancunguye, yandinze kurenganywa ngo nzira icyaha cya Adamu yakoze ntahari. Satani avuge ngo nkubonye urwaho, ndakwiseguye, ndakwisasiye, ndakwifitiye mu izina rya Yesu. Ubu ndi umutsinzi no kurushaho, uri umutsinzi no kurushaho ku bwa Kristo wera w'Imana. Haleluya. Ufite icyo wirata uyu munsi, ntabwo ugomba guheranwa n'agahinda k'ibihe. Umwami w'ibihe yaragucunguye, ufite impamvu yo kwirata kubw'umusaraba wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushobora kuba ubabajwe n'akazi kuko umaze iminsi myinshi waramaze kwiga cyangwa imyaka myinshi, ariko ukaba ushomereye usaba itike. Nagira ngo nkubwire ngo ibyo ni ubusa, biroroshye cyane. Hari icyo umwana w'intama w'Imana yakoze utari bushobore gusubirisha amafaranga. Hari icyo yakoze cyo kugura ubugingo bwawe utari bushobore gusubirisha umubare wa diguri runaka cyangwa diploma ufite. Ufite impamvu yo kwirata, ufite ikirato kizima ari cyo Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Reka twihute mu ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma ijambo mu Bafilipi ibice 2. Haleluya. Hano Paulo yandikira Abafilipi muri ibi bice 2, yabasobanuriye mu buryo bwagutse ukuntu Yesu ntacyo yagombaga kuzira. Yicishije bugufi, yumvira se, araganduka, arumvira, arakomeza. Imana iravuga ngo ninde watubumburira iki gitabo? Habura n'umwe mu bamarayika, habura n'umwe mu bizima, habura n'umwe mu bakuru 24, habura n'umwe mu bamarayika bera. Yesu aravuga ati ndahari data, ndahari. Habuze n'umwe wacungura umuntu. Bene data, ntabwo twari tuberewe gucungurwa. Ibicumuro byacu byari bihagije ko iyo dosiye Imana yifunga, yarangiza igakora generation yindi shyashya, ikarema abantu bashya, ikagira n'ukundi kuntu bagenza, ngira ngo igashyiramo nka editing icyatumye bayicumuraho mbere ntikizongere kuba. Ariko kubera ko Imana ari Imana nyine, umurimo wayo wose unoze utunganye, ntabwo yagombaga gusisibiranya abantu yaremye ibafitiye umugambi mwiza. Kandi Kristo ahari, ugomba kuducungura, ugomba kutwitangira, ugomba kutugura igiciro cye, akatwigura. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imana ihimbazwe cyane. Umurongo wa 8 uravuga ngo yicishije bugufi, araganduka, ntiyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba ayandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ay'ibyo hejuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye yuko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Ndashimira Yesu. Impamvu mushimira nta yindi,
iyo urupfu ruza kumuherana, iyo aganduka gusa akanezeza se bikarekeraho, iyo yumvira gusa bikarangirira aho ngaho, ariko ntaba Uwiteka. haleluya. Yesu ntabeho by'iteka, mba naragushije ishyano, ariko kuko ariho nanjye ndiho kandi nzabaho, kuko umucunguzi wanjye ari muzima. Imana ihabwa icyubahiro. Yesu Kristo ni Uwiteka. Impamvu yabyo Pawulo yanditse ngo yaravuze ngo nta kindi cyatumye aba Uwiteka, ngo ni ukugira ngo Imana ihabwe icyubahiro, ni ukugira ngo umugambi w'Imana usohore. Kuko hari igihe cyageze umwana w'umuntu atandukana no gushaka kw'Imana, Imana irangiza ikora ibyo yavuze, byari bihwanye nyine no kutayumvira. Ariko Kristo wera w'Imana yaraje, urukundo Imana yadukunze rwongera gusohora, kandi muri we ukuri kw'Imana n'ubushake bwayo n'ubwiza bwayo n'umugambi wayo ku mwana w'umuntu yaremye wongera gusohokana umwuzuro ubasha gushyirwaho. Imana ihimbazwe cyane. Yandikira Abafilipi aravuga ngo yaragandutse arumvira ntiyanga no gupfa urupfu rwo kumusaraba. Ibyo bimariye iki? Hanyuma ntago byarekeye aho ngaho, ngo yari afite n'isezerano ry'uko amavi y'ibyo mu isi yose azamwubararira, indimi zose zikavuga ko ari umwami, ngo ariko ntibyarangirira aho ngaho. Yesu nahimbazwe cyane. Imana yacu nishimwe yuko Kristo ari Uwiteka, kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Uyu munsi ntabwo ufite uruvugiro, Satani abaguhonyora uko yishakiye, amategeko abakubase utagira ubwinyagamburiro, ariko kubwa Kristo wera w'Imana, kubw'umwana w'Imana isumba byose, kubw'umwana w'intama muzima utariho urubanza, wemeye gutambwa akambera igitambo, ntabimusabye, namusezeranyije icyo nzamumarira, azi intege nke zanjye, aranyitangira n'ibyaha byanjye byinshi, ntibyagarukira aho ngaho ngo avuge ngo ibyo ngukoreye birabaye, ahubwo aravuga ngo ngiye no kwima ubwami bwa data, kandi ntabwo bizarekeraho, ngo ahubwo nzaba umutambi no mu buryo bwa Melikisedeki, kugira ngo nkomeze gutambirira ibicumuro n'ibyaha byawe n'intege nke zawe, Satani ye kuzigera agira hanyuza ngo akugireho uruhare. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kongere dusome ijambo ry'Imana, nyuma gusatira umusozo. Yohana ibice 20 umurongo wa 16 kugeza ku wa 18. Hari inkuru nziza yo kuzuka ku mwami wanjye. Ibyo byonyine ntago byabaye gusa ngo bihere mu masezerano, oya, ahubwo uko barushijeho guhomesha ubushishi bwinshi kumva ya Yesu, bakazana abasirikare ngo bayirinde. Ayiwe, ariko Satani n'umugome nuko yafashe ubusa. Bakazana abantu ngo abasirikare bakomeye, barangiza bakavuga ati kandi tugerageze n'ukuntu dushoboye, hagire n'abararizamu, hagire n'abasinzira, abandi babe maso, atagira uko abigenza cyangwa abigishwa be bakaza bagakoresha imbaraga zabo zose kugira ngo bamukureho, maze turebe ko rya sezerano ryabo ridapfuye ubusa. Ariko igitondo kimwe, Luka 20, ntago ndi buhasome hose, rimwe ngo Maria Magdalena kubw'urukundo rwinshi yakundaga Kristo, ngo aravuga ataharaho umubiri w'umwami wanjye, intumbi y'ubuyanutse, kandi ntabwo akwiriye kunuka ndiho. Imana nishimwe. Ngo arangije ngo afata ibihumura neza, arizindura kare cyane mu gitondo arirukanka ati ngende menemo abarinzi nibajya kubyuka bataza kumva oderi itameze neza iva ahantu umwami wanjye aryamye. Yesu nahimbazwe cyane. Ngo n'ishyaka ryinshi nta byiringiro yari afite by'uko azazuka, ariko yumvaga ashingiye ku byo yamukoreye, akumva nibura n'intumbi ya Yesu ikwiriye kubahwa. Haleluya. Ngo aragenda yihuta aravuga ati nibura mbisukemo mbicuraniremo no kumva ye he kugira ikidasa neza kigaragara. Ariko Yesu ngo ahageze asanga ibintu byahindutse. Yaherukaga hariho umufuniko
igitare borosheho atarazi n'ibikigize, bongeyeho n'ubushishi, hariho n'abasirikare barinda, ariko yumva ari bwiyeranje, akagira ahantu anyuza akabasha gucurikamo icupa ry'ibihumura neza akabimusukaho. Arazinduka kare cyane ati wenda nasanga basinziriye ibitotsi byo mu rukerera. Ngo hageze asanga igitare cyavuyeho, kubera ko nta bindi byiringiro yari afite, umutima we wari ushegeshwe, umwami we yari yamukuweho, inshingano ye yari irangiye, kandi yumva atari cyo cyamuhagurukije aho yabaga, ahubwo yumva ibyiringiro bye bishyiriweho iherezo, ngo avuze induru. Araboroga, arirukanka ngo ajya kubwira abigishwa ba Yesu, ngo umwe Yesu yakundaga w'inshuti ye hamwe na Petero. Arangije ngo arabaganyira ati murabizi imva Yesu irarangaye kandi nsanze atanarimo, nimuze mumpurure wenda twashakishiriza ahandi baba bamushyize tukamubona. Birangije ngo baracebura. Uwo muntu umwe aze Yesu yakundaga ngo w'inshuti ye, Bibiliya itavuga izina hano, birangije ngo asiga Petero amurusha imbaraga, tera intambwe amubanzirizamo. Ngo arangije agiye asanga ni imyenda misa, arinjira arahindukiza asanga ntarimo, ahagarara ku ruhande, babyibazaho asubirayo, ahura na Petero ati ntawe urimo rwose burundu. Petero ati reka ntago byarangirira aho ngaho, nanjye ngomba kwinjiramo nkareba. Ngo arinjira aragenda ati arangije arashoberwa, ngo marayika aramubwira ngo uwo mushaka ntawe uhari, ntabwo ari hano. Ngo barangije babitekerezaho batese ubundi ko twasize ibyacu tukemera ibitutsi byinshi n'imibabaro myinshi kugira ngo tumukurikire aducungura turengera azaduha ubugingo, none akaba amaze gupfa n'intumbi ye tukaba tutayibona, turacyakora icyaha? Ngo barigendera. Yesu nahimbazwe cyane, haleluya. Ariko Mariya Magadalena uyu mugore we ngo buze ibyiringiro, yumva ashobewe, wasanga ntafite ahajya, yumva ntaho yakwinyagamburira, yumva izindi ntumwa zijya we ntaho, yumva ntabwo afite aho yerekeza. Ngo arangije arahagarara, arangije aritegera, arakomeza araranganya, ngo aranarira. Marayika aramubwira ngo ariko se bimeze biturarizwa n'iki? Bati umwami wanjye bamujyanye, bamutwaye, ntawe hari, nta bindi byiringiro mfite, numvaga n'agasigisigi nibura ari uko ndi bubone intumbi ye nkabona umubiri we, none nawo ndawubuze, ngaba yakiraho. Haleluya. Yesu ngo amuturuka inyuma aramuhamagara ati Mariya, ngo yumva iryo jwi ararizi, kandi no muri ako gashyamba ntawe uzi izina rye, abandi bamwitaga mugore, ariko abaye ari aho ngo yumva umuntu umenya izina rye neza. Ngo arangije arahindukira ngo aramwitaba mu ruheburayo, ngo aramubwira ngo mutware. Arangije aramubwira ngo rega ntunkoreho, ariko ngufitiye inkuru nziza, ntabwo nkiri mu rupfu, ndajya kwa data, genda ubibwire bene da. Aho reka amasomo 16. Yesu aramubwira ati Mariya, arahindukira amwitaba mu ruheburayo ati Rabuni, risobanurwa ngo databuja. Yesu aramubwira ati ntunkoreho kuko ntarazamuka ngo njye kwa data, ahubwo jya kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so, kandi ku Mana yanjye ariyo Mana yanyu. Come on. Yesu utagereranywa, hejuru y'imibabaro yose, hejuru yo kwangwa n'abantu bakamushinyagurira, hejuru yo guhanwa n'intumwa akazibwira ngo tubane maso akanya gato, mu mubabaro mwinshi no mu gahinda kenshi zikarushaho guhunikira. Arangije kurwana urugamba, arangije gutwikurura imva yararimo ayikuyeho igitare, arangije agiye gusingira ubwiza bwe, abaye ari mu nzira ngo yumve ijwi ryo kurira kwa Mariya. Haleluya. Haravuga ati ntabwo nagera kwa data ntabanje guhumuriza Mariya. Imana ihimbazwe cyane.
arakata ngo ariko amuturuka inyuma aramubwira ati ntunkoreho byo ntibiremera, ariko nje kuguhoza amarira narazutse. Mariya we genda ubibabwire. Ntabwo yababwiye ngo ubwo ndeba noneho nzukanye iyindi ranka yo mu rwego rwo hejuru, ahubwo yaramubwiye ngo genda ubwire bene data. Imana nihimbazwe cyane, ariko Yesu ni mwiza. Yagombaga kuzuka akavuga ati noneho ndi Imana, nahinduriwe urwego, mfite revo yindi nshyashya mutabasha kunshyikira kuko nagiye mu rupfu kandi murarugera. Ariko ngo yaramubwiye ngo humura kandi genda ubwire bene data ko ngiye kwa data ari we So. Imana ihimbazwe cyane. Ndashimira Kristo wera ubasha kubwira Mariya Mangadalena washizemo ibyiringiro, wamaze kubura umwami, udashobora gusubira mu murwa udafite amaso yo kurebana n'abantu. Haleluya. Ahubwo ibyiringiro bye biri kuri Yesu, atekereza ko yapfuye, akamubwira ngo humura genda ubwire bene data. Bwana Yesu asifiwe. Babwire ngo ntibacike intege, babwire ngo ndi muzima, babwire ngo ndiho ndajya kwa data ari we Se, kandi ntabwo nzagumayo gusa ngo mbihorere. Imana nihabwe icyubahiro. Nyemerera mvugane nawe unkurikiye aka kanya. Mariya we warebye inguni zose ukabona nta kirimo, warebye iburyo ukabona bidakunda, ukareba ibumoso ukabona nta gutabarwa guhari, wareba imbere kuwo wari wiringiye ukurikiye nabyo ukabona byarakataye. Nagira ngo nkubwire ngo Yesu ari kumwe nawe, nuko umushakira iburyo atariho ahagaze, wamushakira ibumoso ntaba ariho umubona, wahanga amaso imbere ntaba ariho umusanga, ariko arahari aguteye ingabo mu bitugu. Arakubwira ngo muri kumwe, arakubwira ngo ni mwene So, arakubwira ngo agiye gukora ibikomeye, arakubwira ngo hari ubundi buzima, arakubwira ngo hari ibindi byiringiro. Imana ihimbazwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umurongo wa 18. Mariya Mangadalena aragenda abarira abigishwa inkuru ati nabonye umwami, kandi abatekerereza ibyo yamubwiye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushobora kuba uciwe intege n'urugendo rwawe muri ubu buzima bw'agakiza, ukabona icyaguhagurukije ntakibona, wahamagawe hari ibyo ubona ntabyo ukigezeho, hari aho uhagaze naho ntaho. Mariya yari yacanganyikiwe, abona atagifitinga mu bupagani yari arimo no mu byari bimubase, abona ibyiringiro bye n'uwo yari ahanze amaso nibura atakiri n'intumbi ngo ajye kumwibuka kumva ye, naho yahamuburiye. Yesu nahimbazwe cyane, kubera ko amubaza yaramubwiye ngo mbwira mutware niba hari aho wamushyize naho ndamusangayo, kubera yumvaga ariko ibyo ariho birangiriye. Yesu nahimbazwe cyane. Aha rushyitse ku ntambwe ya nyuma, ugeze ku munota wa nyuma, urabona ariho birangiriye, urabona ariho bishiriye, urabona utaharenza amaso, urabona ibyiringiro bikayutse, urabona nawe kugufata kuboko. Nagira ngo nkubwire ngo Kristo ari kumwe nawe, kandi hari icyo agiye kukubwira, hari aho agiye kukugeza, hari ubwoba agiye kukumara, hari ijambo agiye kukunyuzamo, amahanga ategereje, amaboko ategereje, rigomba kuyasubizamo imbaraga n'ubuzima. Nk'uko Mangadalena yahindukiye akagenda ibintu byahinduye isura. Wibuke ko muri icyo gihe nta mugore wahagararaga imbere y'abantu ngo avugire mu ruhame, ariko ahuye na Yesu ibintu birahinduka. Yesu abantu bose bari bakuyeho amaso n'umutima. Arangije ngo asubirayo inkuru, abantu bose batega amatwi, abari mu murwa bose barakanguka, ngo arababwira ati nje mvuga ibitandukanye n'ibyo navugaga mbere, nje ntakirira nk'uko nariraga, ahubwo ijwi ryanjye ryahindutse rishya. Dore ukuntu ibintu bimeze, nabonye umwami. Haleluya. Yesu ahabwa icyubahiro. Kandi ngo ntiyababwira ko yamubonye gusa, ahubwo ngo babwira n'ibyo yamubwiye. Imana ihimbazwe cyane. Yesu nahabwa icyubahiro. Nagira ngo nkubwire ngo urupfu rwa Yesu, imibabaro ya Yesu, kuzuka kwa Yesu ntabwo ari ibintu byo kwibuka gusa, ahubwo ni ubuzima, ni itangiriro ryo kubaho kwawe, ni imibereho yawe. Imana ihabwa icyubahiro. Yesu ahimbazwe cyane. Satira ku musozo, ngiye gusoma icyanditswe kimwe gusa. Ibyahishuwe igice cya mbere
umurongo wa 17 n'uwa 18. 17 iravuga ngo mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye, anshyiraho ukuboko kw'iburyo, arambwira ati witinya, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka kandi nduhoraho. Icyakora nari narapfuye, ariko none dore mporaho iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Haleluya. Yohana ngo amubonye abona ubwiza bwatabushyikira, abona atabusingira, abona ntagaribye, aravuga ati reka ndungurukire kure ndebe ko nabasha no kuhikura. Birangije ngo umwami araza, imbaraga nyinshi n'ubwiza bwe ngo bituma Yohana yikubita hasi arubarara. Ngo arangije ngo araza mukoraho, ngo aramubwira we, haleluya, Yohana we witinya, humura, Imana nishimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Ngo mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye, anshyiraho ukuboko kw'iburyo, arambwira ati witinya, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka kandi nduhoraho. Imana ihimbazwe cyane. Yesu wagupfiriye, Yesu wakuguze igiciro, Yesu wakwitangiye, ntabwo azigera kurwaho n'imibereho yawe, ntabwo azigera kurwaho n'ibigeragezo, ntabwo azigera gutera umugongo bitewe n'uko ibihe byahindutse. Umva, reka nkubwire, Yesu wawe nta expiration date afite, ntabwo azigera expiringa mu buzima bwawe, oya, ahubwo n'uw'ibihe byose. Yesu nahimbazwe cyane, ni Alpha kandi ni Omega, ni uwa mbere kandi ni uw'imperuka. Imana nihimbazwe cyane. We wenyine yarivugiye ngo ariko nari narapfuye, icyakora nari narapfuye, ariko ubu singipfa, ahubwo ndi uw'iteka ryose ndiho. Kandi ngo ntabwo ari uw'iteka gusa, ahubwo ngo mfite icyo mfite. Burya napfuye ngo ngiye gufata mpiri uwari warabanyaze ubutware, uwari warabakweho ubushobozi, uwari warabariganije kuba abana b'Imana, ngo ndangije ngo mwaka imfunguzo, kandi ngo si imfunguzo zisanzwe, ahubwo ngo n'iz'urupfu. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Pasika yanjye, Imana nihabwa icyubahiro. Ndashimira Yesu Kristo wemeye gupfa azize ibyaha n'ibicumuro byanjye. Kuri wowe simbizi, ahari aho ntabyo wakoze, n'iwanyu ntabyari biriyo, wenda wari ufite n'ukuntu uzabigira, bashobora no kuba baragusezeranije ko hari abari bubigukorere, ariko ku bwa Yesu jyewe ndiho uyu munsi, kandi ndiho ndi muzima, ndiho none, ndiho n'inyuma y'ibi bihe, kubera ko umwami wanjye adapfa. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndashoje. Imana iguha umugisha. Nagira ngo nkubwire ikintu kimwe, niba utarakira Kristo Pasika yawe y'ukuri, nagira ngo nkubwire ngo wemere ukizwe uyu munsi. Yesu aragukunda, ni wowe yapfiriye. Yari yanze ububata Satani yari yaragushizeho, akakugira imbohe, akakanya. Yesu arahari, agutegeye amaboko, arakunihira, arakuririra, agufitiye imbabazi, agufitiye ubuntu bugukiza ibyo byaha byose. Ushaka kuvuga uti byanjye birarenze, ngeze kure, narashayishije, narasinze, narasambanye, naribye, nakuyemo inda, narishe. Nagira ngo nkubwire ngo nta cyaha na kimwe Yesu adafitiye ikiguzi kugira ngo acungure ubuzima bwawe. Mwemerera aka kanya, mwakire nk'umwami n'umucunguzi wawe. Ushaka kuba ubuze ibyiringiro kandi warakiriye Kristo, kavuga uti kuva mumenye nabonye uburuhukiro, ariko ndabona bubaye bw'akanya gato, amakuba n'ibyago bibaye byinshi, umubabaro ubaye wakabura rugero. Nagira ngo nkubwire ngo Yesu Kristo ni itangiriro ryawe, ni ukubaho kwawe uyu munsi, kandi ni n'imperuka yawe. Nta handi ushobora kujya hatari muri Yesu, nta handi ushobora gutabarirwa hatari muri Kristo. Pasika yawe iriho kugira ngo ikugirire neza.
Yesu muzima watsinze urupfu n'ikuzimu arahari kugira ngo akurengere muri byose. Aragukunda, arakumva neza kuruta uko umuntu yakumva. Ntagashaka kubimwumvisha wabigoragoje, oya, ahubwo abereyeho kugira ngo akugirire neza. Kandi nta kabuza, kubera ko afite ubushobozi, afite urufunguzo. Bwana Yesu asifiwe. Imana ihimbazwe cyane ku bwa Kristo wera w'Imana. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo ndashima umusaraba wa Yesu, ndashimira ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashimira umwami Yesu. Imana ihimbazwe cyane. Pasika yanjye, umucunguzi wanjye, ibyiringiro byanjye, itangiriro ry'umunezero wanjye, igihome cyanjye niratiramo, amahirwe yanjye, ibyishimo byanjye, umwami wanjye iteka. Imana iguha umugisha. Wagize neza cyane gufata uyu mwanya wawe. Kugira ngo nkubwire ngo uyu ni umwanya w'igiciro, n'itangiriro ry'ubuzima bwawe, n'imibereho yawe y'ibihe byose. Imana iguha umugisha. Reka dusenge dushimira Imana. Data mu izina ryera rya Yesu Kristo nguhaye icyubahiro. Ndaguhimbaje ku bwanjye no ku bw'abanyumvise, bumvise iri jambo atari iry'umwana w'umuntu, ahubwo ihumure n'igitsikamutima cy'igitangaza. Haleluya. Icyubahiro ni icyawe mwami w'amahanga. Ndagushimira aka kanya, warakoze kwemera imibabaro yose, warakoze kwemera kwishyiraho ibicumuro byacu, warakoze mwami, warakoze, waratsinze, uri iburyo bwa data, natwe ubwacu twaratsindishirijwe, turabatsinze no kurushaho, twimanye nawe mu bwami bwo mu ijuru. Igihe ubwira Mariya Magdalena uti bene data genda ubabwire ko ntagiye kwa data jyenyine, ahubwo kuri so nawe, ndagushimira mwami, ndagushimira data wera wo mu ijuru, wemeye gutanga Kristo ku bwacu tutari tubikwiriye, ahubwo kubw'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe butangaje. Icyubahiro n'ubutware ni ibyawe. Ndaguhimbaje kubw'uyu mwanya. Reka iri jambo mwami w'amahanga ribashe kuba umucyo uhindura amoko n'amahanga, uhindura imiryango, ibashe guhunga urupfu na Satani, ibashe kwinjira mu buruhukiro, mu isabato y'ukuri, mu mucunguzi muzima ari we Kristo umwana w'Imana isumba byose. Urakoze mwami, nguhaye icyubahiro ku bwa byose, mu izina ryera rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen. Shalom, shalom. Imana ibahe umugisha.